Icya mbere, ikintu mpfa n'abarimu mwese mu gihugu, hari igihe numva imvugo zanyu, muranyihanganira atarimo ndi bukoreshe cyangwa uburyo mbyumva. Hari igihe numva umuntu ikintu yavuze cyangwa yanditse, nkibaza uyu niba ari we mwarimu nabanyigishaga ni uku bari bameze, cyangwa ninjye wibeshyaga. Ariko kambabazi, murimo muratekereza aho uvuka wowe urimo kunyumva, iwanyu muri ako karere hari abantu bize itangazamakuru bangahe? Ese koko buriya dufashe icyemezo tukavuga ngo umunyamakuru akarere azakoreramo n'ako avukamo, muremera ko hari uturere twasigara? Noneho murimo muratekereza abapolisi batuye mu mirenge bavukamo, muremera ko hari uturere n'imirenge n'imidugudu wasanga nta mupolisi ubamo? Hanyuma ibyo tubireke, abarimu ko atari abantu bageze mu zabukuru ngo tuvuge ngo ni imirimo ikorwa n'abantu bakuze, ni VUP, nk'umuntu w'umusore, abajeni mariye, ahubwo mubuzwa n'iki guhaguruka ngo mukwire igihugu cyose mukore akazi? Icya mbere, niba waragiye gukora i Rusizi ugasanga ariho baguhaye bagukuye Nyagatare, wahagera hari ubwo ukora i Rusizi bakavuga ngo uzahamara amezi ane se, wahagera ugasanga niho ubuzima bworoshye kurusha ko uzajya usubira Nyagatare. Imuka wubake urugo rwawe uhakomeze. Ubundi se bavuga ko aho urugo rw'umuntu ruri ari hehe? Naho akorera, naho azunguka. Ni ukuvuga ngo mwasize urugo i Kigali, ngo umugore ajya gukora Kagitumba, umugabo akora Rusumo, ngo urugo rusigara i Kigali. Ubwo se urugo ni iki? Iyo ni inzu. Niba mwarahubatse inzu nimuyikodeshe. Urugo rube Nyagatare aho umugore yubatse aba ariho azajya gusura, cyangwa rube Kirehe ariho uzajya umusura. Nimureke kumva ko uzi ko wagira ngo muri abana cyangwa muri abantu bafite ubumuga, leta ikwiye kubitaho byihariye. Ubwo se usibye ko ari ayo mwigira, babahaye akazi, ubaguhaye akazi muri minisiteri i Kigali, ntabwo wakwimuka ukajyayo. Urumva, ni mwige uburyo mubyaza umusaruro bike mufite, mubeho uko bimeze. Naho muhera ku isabato ya mbere murira ngo ntibagushubije aho uvuka, ntibagize bate. Ibintu ni bibiri. Niba kohereza i Rusizi uvuye Gakenke, ugasanga utajya Rusizi, reka kujyayo. Ushaka ikindi kintu ukora, uvuga uti kondisiyo bakoreramo abarimu nsanga njye ntayishobora. Icya kabiri, ntimukajye mubeshya abantu ngo urumva ngo kuba hanze y'urugo, ngo urugo rurasenyuka, ngo baguca inyuma, ngo ubundi bakarutaha. Uko niko rugo ruteye. Hari uwo mbonye wanditse ngo abasirikare baba mu kigo, baba mu ishyamba. Hitamo ujye mu gisirikare bagushyire muri Nyungwe kugira ngo ube hafi y'umugore. Uvuga ngo abapolisi baba mu bigo, baba mu mageto, ibigo babamo bibaheze uko bakodesha mu mijyi hose, mu dusantire, ariko bagakora. Wari wumva bavuga ngo ntabwo bamuhaye gukorera iwabo, kuba batarabyanditse mu itangazo, batanze itangazo aho bagushyize jyayo gukora. Cyane abajene mwe sinshaka no kubumva n'amatwi yanjye. Abagabo namwe, cyokora umugore ufite umwana ucutse akaba afite n'uruhinja, uwo ibyo bintu iyo agiye kubisaba byerekana barabimuha. Ariko mwese mujya mu gikundi, nawe akaza kuri groupe, akaza we kuri website, akajya ahantu hose akabivugira kimwe, ntabwo bamutandukanya n'abandi bose. Ariko umuntu iyo agiye akajya, niba ari REB, niba ari indi ubikora, akajya muri akabereka ati mfite abana babiri ngaba, mfite uruhinja nonsa, none mumbwiye ko njya kwimukana aba bana biragoye, nimumfashe. Ntabwo bareka kugufasha. Ariko nujya mu gikundi cy'abandi barakwitiranya n'abandi. Kansoreze kuri iki, ndabizi niba hano muhari muraza mu kanya no kumbwira bonasi. Bonasi niba ari amafaranga ateganywa n'itegeko ahabwa umukozi witwa umwarimu, muzandikire ushinzwe umurimo ku karere mumubaze impamvu mutahembwa amafaranga muteganyirizwa. Niba rero bonasi ari agahimbazamusyi, ushaka guhimbaza umusyi akaba atakagennye, wiburana ngo Kayonza barakabahaye, kava kuki? Ubundi amafaranga yitwa bonasi akomoka mu ki? Muti baba baguhaye amanota, ariko amanota nayo wowe wakoreye, amafaranga baguha akomoka mu ki? Yaba akomoka mu misoro yatanzwe mu karere ndani, cyangwa nayo ava mu Minecofin. Nimumara kumenya aho ava, nabyo muzongera gutangira kuburana, muvuge muti akarere kacu ntikagize inkamu ishobora kuduha bonasi. Minecofin ibintu biri emergency ni umushahara fatizo bambwiye.